Tubaye ikaze tujye kuganira ku nzoka z'amoko abiri. Ya mbere ni Ankylostome. Iyi nzoka ifite umutwe w'umweru naho igihande cy'inyuma kikaba gitukura ku bw'amaraso ihora inywa mu muntu. Iyi nzoka ikunda gufata abacukura amabuye y'igiciro. Ankylostome kandi y'ingore ni ikunda kuba nyinshi. Amagi yayo ashobora kumara umwaka atari yangirika. Ifata n'abantu bari guhinga ubutaka burimo amazi ndetse n'abatwika amatafari. Iyi niyo mirimo abantu benshi ku isi, hari abantu benshi ku isi bayikora ibatunze mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubwo rero iyo umuntu amenye ko aho akorera hari akaga, hari uburyo ashobora kubyitwaramo. Niyo mpamvu nyuma turi buvuge ibyakifashishwa nk'imiti mu rwego rwo kuvura iyi Ankylostome. Aho batwika amatafari, aho bahinga hari amazi, abacukura amabuye y'agaciro, abo bashobora gufatwa n'iyi nzoka. Dore ibimenyetso rero biyiranga: ni ukwipfundikanya k'umubiri habanje udusebe. Iyo hashize ukwezi n'igice cyangwa amezi abiri iyo nzoka igufashe. Dore ibimenyetso ushobora kujya ugaragaza: uribwa cyane mu gifu, warya ukajya wumva umerewe nabi. Burya igifu cyose kigira ibigitera, rero hari n'igiterwa n'inzoka. Iki gihe ururimi rutangira kujya rusa nabi, wahumeka ugahumeka umwuka unuka. Ikindi hagira aho hakaza impatwe, kandi wajya uvura impatwe ukabona ntabwo iri gukira. Kuryoherwa kurashira, ibyo kurya bikamera nk'urwondo mu kanwa. Noneho indwara y'umuriro igakunda kwigaragaza, imbaraga zikagenda ziyonga zishira. Akurikiraho kuribwa n'igufa ry'itako ndetse n'ibitonyanga by'amaraso yirabura witumye, bigatangira kujya bigaragara. Kugabanuka kw'amaraso kuriyongera, ibyo nibyo bimenyetso biranga iyi nzoka yitwa Ankylostome. Rero urumva ko ni mbi, kandi aho umuntu yayikura naho harahari. Hari n'uburyo abana bakina, ku buryo hari imyaka bageramo ukabona inzoka biroroshye ko bazandura bitewe n'imikino yabo. Indi nzoka rero yitwa Trichocephale. Iyi nzoka nayo iba mu mara, ikiseseka mu turanda ryitwurura ndetse no muri apandisi. Itungwa n'amaraso, niyo mpamvu ubwo abayirwaye bashobora kujya bagira ibibazo by'amaraso. Ishobora gutera n'izindi mpagarara mu mubiri wacu, harimo kuribwa n'umutwe, kugwa hasi igitunguro, impagarara zo mu myanya inoza ibyo kurya. Umuntu akaba arwaye mu mara, akaba arwaye igifu, ariko nta kindi kibiteye ari uko harimo inzoka zigiye zitandukanye, harimo na Trichocephale. Harimo nanone kugira amacinyamyambi, ni uguhitwa amaraso, gusharirwa igihe witumye bitewe na karizo nyine, cyangwa se ukababara, kuribwa mu ruhago. Umugabo igihe yitumye ashobora kujya ababara mu ruhago, ndetse iyi nzoka ishobora kuzamugiraho ingaruka ku buryo ashobora kuzarwara na prostate. Rero ni ikibazo kiremereye. Iyi nzoka kandi ishobora gutera amaraso gukena akaba makeya, hanyuma umuntu ku bw'ayo maraso yakennye akajya agira ikizungera, umutima utera cyane, ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ushaka kumenya rero iby'izo nzoka zombi mu buryo burambuye, wasoma mu gitabo cyitwa Tumenye Kwivura volume ya gatatu paji ya 26 ndetse na 27. Reka tujye noneho ku muti wabasha kuvura inzoka zigiye zitandukanye, gufasha amara, gutunganya umubiri muri rusange, ariko no kuvura ubwoko bw'inzoka tuvuze. Ni karoti, wayisoma mu gitabo cyitwa Tumenye Kwivura volume niya mbere n'iya kabiri paji ya 26. Karoti itunganya kandi igashyira kuri gahunda iboneye indurwe yo mu gifu, kandi iyi iburizamo amazi ashaririye yo mu gifu bita acide nyine, maze ntabone uko yiyongera cyane bya bindi bijya bigwa nabi abarwayi b'igifu. Cyane cyane iki ni igihe umuntu ayiriye ari mbisi, cyangwa se ukaba wayikarangisha amavuta. Karoti nanone abantu bose bafite ibifu byoroshye bagomba kuyicagagura cyane, bakayirya ari mbisi cyangwa se bakajya bayikarangisha amavuta bakayikoresha mu buzima bwabo bwa buri munsi, izabafasha. Mwibuke ko kandi karoti ifite indi mimaro itandukanye igirira umubiri wacu. Ikize kuri vitamine A. Iyi vitamine A ifite umumaro mu gukiza indwara z'amaso ndetse no kuvura ubuhumyi. Burya kandi karoti ni ikiribwa kivura cyane abana batoya. Karoti ababyeyi baba bagomba kuyimenya. Agitangira kurya mumenyereze karoti umutobe wayo, cyagiye rwose aba ataranamera amenyo yose, mumenyereze karoti umutobe wayo. Igihe yarembye ujye umuha, igihe atararemba ujye umuha, igihe ari muzima ujye umuha. Mumenyereze karoti kuko haranditse ngo
Burya karoti ni ikiribwa kivura cyane abana. Itera igikuriro abana batoya, ikanongera ibirwanirira umubiri kugira ngo umubiri utarwaragura. Ari nayo mpamvu abakunda kuyikoresha bakiri batoya abana ntabwo bakunda kurwaragura indwara nyinshi nk'iza batayikoresha. Iri ni indwara y'impiswi kandi ikanayivura. Iyo ni karoti. Ibyo ni ibimenyetso kandi bikunda kwigaragaza cyane cyane ku bana batoya, igatera kureba neza, ikaboneza uruhu rw'umusatsi. Iyo karoti irabifasha. Icyongereyeho nuko ikomeza amenyo kandi igakuza neza amenyo, cyane cyane iyo umuntu ayihekenye neza ari mbisi akayinoza, ifasha urwasaya, ifasha amenyo, ikongera igafasha amagufa yo mu maso, amagufa agize ahaduhekenyera. Iyi mashwari iragenda ikayishyira ku mwanya mwiza, ku murongo mwiza, ku buryo byagaragaye yuko abakunda guhekenya karoti bajya bagira urwasaya ruzima. Ikomeza inzara, igakomeza n'umusatsi, bikamera neza, irinda imisenyi yo mu maraso kwipfundikanya mu miyoboro y'inkari, ibyo bita retiase urinaire. Ivura indwara zo mu muhogo, ikavura inkorora, ikavura n'inyama zo mu mazuru ntizijye zibyimba. Ubwo rero ivura indwara zo mu muhogo, ikavura n'inkorora, ibi bijya bikunda gufata abana ndetse n'abakuru, kuyikoresha rero bikaba ingenzi. Iboneza agahu korohereye ko mu nzira inyuramo inkari, bityo rero umuntu akihagarika neza. Iboneza igifu, ishobora gukiza ibisebe byo mu mara, kandi karoti yoroshya uburibwe bwo mu gifu ku bantu bamaze gufatwa n'igifu, ndetse no kwiyongera kw'indurwe ishaririye yo mu gifu ikajya ijya kuri gahunda nzima. Nicyo gituma abayikoresha mu gihe bari kurya ibavura ikirungurira ntikizamuke. Urugero rwo kuyirya rero ni ukurya karoti imwe wenda kurya, ukabikoresha kenshi kuko ntacyo yangiriza ubuzima bwacu. Naho igihe umuntu ashaka kwikiza inzoka, cyane cyane oxyre, ntabwo yo twayivuzeho ariko nizi twavuzeho ankylostome na tricocephale, icy'ingenzi ni uguhekenya karoti ebyiri mu gitondo utaragira ikindi urya. Ukibyuka kare kare mu gitondo ugahekenya karoti ebyiri, ukabikora iminsi irindwi wikurikiranyije, rero icyo gihe uba uri kwivura inzoka zo mu nda. Ariko nanone igihe ari umwana mutoya utarashobora kuzihekenya, umukorera agatobe kazivuyemo akakanywa mu gitondo akibyuka, ukabikora iminsi irindwi wikurikiranye. Ibyo bizamurinda, kandi ntibizamurinda ku ndwara z'inzoka gusa, ahubwo bya bindi byitwaga infection, bya bindi byazaga mu kanwa bikahakora ibintu bimeze nk'amakushe y'ibintu binyenya, icyo gihe umwana azakira bene ibyo bibazo. Ubwiza rero n'akamaro bya karoti ntabwo bigarukira aho ngaho, kuko birarenze bigafata umubiri hafi ya wose. Karoti ivura umubiri hafi ya wose. Imana ibarinde, mugire ubuzima.